Babikoze gahunda zagenze neza. Ko nibyo tuba tuvuga. Ni nko kumva. Ari ubupfura bw'abantu. Wenda akoze bayumvisha uburyo umuceri Ni nko kumva ko umunyu wakoze. Umuceri uri kugumaho. Sha, noneho mva ko bavuga ushahawe ikizami. Uyu munsi tugiye kurya umuceri ibiro 3 noneho. Ko mbona wahiye. Guys, mere Wabaze. Babaze 1 2 3 ndaburyo ntareba. Guys, uyu munsi tugiye kwibarira, twasanze n'ubundi abasifuzi bahora banya buri munsi. Uyu munsi tugiye kwibarira ntabwo hari umwitwangirizwa mushi ngo abanze arye atarayobora avuga ngo ngiye mba namwiba mwera iminota n'ubundi nta mwingi bigaragara. Ngiye kunda kumubarira. Iriye iminota amasegonda 30. Nanjye ayo mazina yageze oya ntari tutagera. Twagiye bajibi wani sha tayimena nayiwe. N'ubundi isanzwe imena. Twagiye mwana ta. 1 2 3 twagiye. Inyamejuju. Ariko muri icyo ntabwo twara mvuga. Umufana mumusomye kuri B1 yabonye. Gerageza akemure iki kibazo uri kumbaza Umuriro kandi mu minsi yizeye kuri mu ntsinzi ubu ntabwo mwakora gukora iminota 10 ntabwo ushobora kuwutsinda mba nayibariye umuhereje. Ndamura asigaye akubara akagucira. Ubu ikibazo nsigaranye n'abafana bagizemo ikikango uburyo damuru bigera hagati agashwana. Rwose, ariko hari n'umufana nabonye wari urimo kubaza ati ariko se ibiciro ko nabonye bitari figisi? Kuko mutongoro. Iyo yari isombe iragasimba. Isombe imeze. Iyo bayikuyeho umutwe imaze kurya isombe iyo hene. Ibiciro rwose ntabwo biri figisi tu. Noneho byaje biguruma turatsinze. Ni kwemera ni kwemera. Hano inyama zakomeje guhenda, zazamutseho ku buryo zageze kuri 50. Inyama nta muntu ukivuga gutya inyama hano mu bantu bo bucuruzi bahita bagukurikira bakakwereka ahantu ugiye kuzirebera. By'intoryi rero. Ab'ijuru urabona ururimi warubonye warugucangamo zuko. Njye nagize ngo n'abisi. Aya ni ab'ijuru. Ariko niyo mazina yawe. Guys, ab'ijuru mujyeyo. Kubyina. Ngo ni ab'ijuru Visit Rwanda. Like. Comment mumubwira uburyo mwabonye gufatanya na Mushi. Birashyushye mwana, uyu munsi ibi nta muntu urya arira. Ari amakimbirane yanyu. Ntabwo ari Damu. Ari amakimbirane yanyu amaze kurya abafana, amaze kubatera umutwe. Ntayo baduteze umuriro. Uburyo mugira gutya mugakimbirana mushoje. Umunsi umwe turimo turarya dushya ntayo. Baduteze umuriro ntabwo. Kameramani udusoreje hari ikibazo. Ko bahora banshinja ngo ndagira none uyu munsi Oya. barongera ndashobora. Aya ntabwo nge byaba mbyemera. Ababirwaye byaha amuterekeho rayivu noneho arimo abyaha sibyo. Nanjye ko natumurije bundi. N'abantu batabita bakemanga ngo ibintu by'imirire ntabwo bimwe bitari kuberana. Bampaye impamvu. Ngo ubeshya ngo niwe muntu ngo urya ngo mu gihugu ngo byadanduwe ngo na papa wawe basa utagishoboye. Ushoboye mani. Kandi babibona. Uyu mutwe bawumaraho wowe wakuye. Uwe. Ariko wana abantu muri gukina n'inyama ziri guhenda buri kanya. Bagiye kugusha byumvise. Ariko uvuga ko bari gukina nazo gute kandi nawe urimo ukina nazo? Arareba konti yanjye ashaka wenda nawe kuba yanditse abantu babaye gusangira ngo cano ziragabura ntabwo cano yanjye igabura sinzi nkora. Uridekarara. Guys, niba ushaka gukora ikono nk'iri ngiri rya mudafite atabasha kurya ikiro cy'umuceri. Urakuma kurya cyane. Niba utaza gukora kuri icyo cy'umuceri urya umuto w'ihene ntabwo wakora ikono nk'iri ngiri mushafite. Urongera agatuza nk'aka ya mushi utarya inyama utarya umuto w'ihene ngo ubimare. Mushi baramushi. Ngiye kugira ngo ngire akamurenzeho njye ibiro 2 by'umuceri n'umuti w'ihene. Ushatse kuvuga kurusha mushi kurya. Mushi si nawe karabizi nawe usigaye aremeye. Mushi ubona nyamara bari barabihize. Ibyo birashyushye mwa bagabo mwe mutazakina no badutegeye ku muriro. Uwo ni umwarimu wawe. Wowe uyu Nawe reka azagera agenda yemera gake gake. N'abantu baba babireba mwana uze n'ibyo maze kurya nturabirya. Ko nawe rero urananiranye. Biracyari bibisi ngo hari umuntu urya nkanjye.